Iyi ni Shining Light Family kabisa. Murabizi ibikorwa byacu bishingiye ahantu hagiye hatandukanye, nibyo tugiye kugarukaho mu mwanya muto cyangwa se mu minota mike cyane kugira ngo tubasusurutse tuganire turebere hamwe ni iki gitumye Shining Light Family hari, ni iki gitumye ihabaye, ni iki gitumye iri kwereka abantu batandukanye impamvu ihari. Shining Light Family imbere mu gihugu, intara enye n'umujyi wa Kigali, East Africa, Afrika muri rusange, umugabane w'Uburayi n'indi migabane igitandukanye. Ndabisiko mutwumva, share, subscribe ndetse like kugira ngo tugendane ku gihe, ndetse ibitekerezo bya hafi n'ibindi bigiye bitandukanye mujye mutwandikira. Niba ari igitekerezo, icyifuzo, icyo wadusaba, amasengesho nabyo abikenewe, ubufasha bufatika nabwo ni ngombwa. Icyo duhaye biterwa n'umutima ukunze, nacyo turakira kandi tukanyurwa. Shining Light Family niyo channel yacu, niho dukorera, niko yitwa, kandi n'umuryango wacu niko witwa mu buryo bworoshye. Namwe mugenda mubyumva mu buryo butandukanye. Turi itsinda rigari, abahungu n'abakobwa, ariko umurimo wacu ahani ushingiye ku murimo w'Imana. Nk'uko mubizi tugiye kuganira, buri wese afite igitekerezo cye, ufite uburyo uri bubivuge, ufite uburyo uri bubivuge. Twese hano dufite impamvu zifatika zigiye zitandukanye, uburyo twahuye, uburyo sinzi. Tugiye kwinjira mu kiganiro Shining Light Family kugira ngo mugende munyurwa, ndetse twashimishwa no guhura namwe, kwifatanya namwe. Niba udukeneye mu gikorwa runaka, mu buryo bwo kugufasha gusenga, mu buryo bwo kugufasha guhimbaza Imana, mu buryo bwo gufasha bukeneye gufasha, waduhamagara. Jya hasi muri comment, ukore subscribe, ushireho like, usharing, hanyuma isi yose tubone ubigize mu ruhare nawe. Ni umurimo mwiza, Imana nawe yaguhembera. Hanyuma reka mpere kuri mushiki wanjye cyangwa se nyampinga cyangwa se umukobwa mwiza cyane, hanyuma twese twivuge, tuvuge n'uburyo dukora mu murimo w'Imana, tubone kwinjira mu kiganiro cyacu neza. Karibu kandi mwese, ikaze ndaribahaye. Amazina yanjye ni Iradukunda Mesa, ndi muri Iradukunda Mesa. Amazina ni Alex Rugamba, nahamagariye urubyiruko mubona kadukora umurimo w'Imana. Ndakubona ko nishimye cyane no kubera umurimo w'Imana. Ndishima cyane, ikintu kijya kintera umunezero no gukorera Imana. Yego, ikaze nawe. Murakoze. Amazina yanjye nitwa Gatesi Kevin, nanjye nkaba umurimo w'Imana. Gatesi Kevin macho yine mwabonye muri rineti ahimbarizo w'Imana muri rineti, abakureba neza, hanyuma ni Uwiteka yamusanze nabyo abishimira Imana, akavuga ati Imana ushimwa bw'icyubahiro. Karibu nawe. Nanjye nitwa TETA, nkaba umurimo w'Imana mu buryo bwo kubyina muri Shining Light Family. Okay, karibu umusore wanjye. Itamusenga Jibril, na ndi member Shining. Nkaba umurimo w'Imana mu buryo bujyanye na dance. Ngira ngo mwamubonye ewana ku gikara cyo kiza gisize kinoze gihumurira abasore n'abakobwa ewana, nawe nukubera gushima Uwiteka, Uwiteka ahabwa icyubahiro. Karibu mushiki wanjye. Nitwa Diana Izabiriza. Nanjye nkora umurimo w'Imana muri uyu muryango mubona, ndi disciplinary wabo. Okay, yitwa Izabiriza, umukobwa ushima Imana, umukobwa munyacyubahiro. Okay, niba yuje n'imyaka wazana inkwano tugatera imijugujugu kamujyana. Twageze kuri Grand Frère, amakuru yawe? Meza. Uri muntu kisobanura? Nitwa Bayingana Chance. Nanjye nkaba nkora umurimo w'Imana muri Shining Light Family, nkandi umubyinnyi. Okay, mwabonye ni umubyinnyi, ni umudanser, ewana niba ari na Kinyarwanda, niba ari moderne, niba ari iki, ariko arabyina Imana ikishima ndetse akanahimbaza. Nanjye nkaba nitwa Enoch, nagendanye n'Imana imyaka 336, ndacyari ku rurembo rw'ijuru, nkeneye ko izankingurira ndetse njya no mu ijuru ntapfuye, ubundi bibara ko ndi mu ijuru. Hanyuma twese icyo duhuriyeho no guhimbaza Imana, umurimo w'Uwiteka, ndetse iyi Imana ivuze cyangwa se itegetse bigakomera, yavuga bigakorwa, uko byumva byose ni ukubaha Imana, ni ukubaha Uwiteka. Alpha na Omega, itangiriro n'iherezo. Niwe twatangiyeho, niwe byatangireho byose, ni nawe bizahereza, hari kazaguma ari umwe ntahinduka. Hanyuma reka mpere kuri perezida wacu utuyobora, nanjye nkaba ndi mu nshingano ze muri aka kanya. Hanyuma perezida, kubera iki Shining Light Family ihari? Murakoze. Impamvu Shining Light Family ihari, twahamagara gukora umurimo w'Imana. Yego. Amina.
hanyuma rero mu gukora umurimo w'Imana hazamo uburyo butandukanye, mu buryo bwo kubyina kuko nicyo duhamagarirwa, no mu buryo bwo gufasha. Icyo nicyo nashakaga. Reka rero nguhe ikaze mu kiganiro ndetse n'abakungirije, ariko ntabwo nari nababona mbere y'uko nkomeza, reka mbanze nanabamenye hanyuma wabatwereka. Murakoze cyane. Abayobozi ko bakurikirana TETA Diana, uyu ni president, uriya akaba disciplinary, na choreography nyine akamenya ukuntu ziri bugende neza, yego. Nuriya nawe akazana choreography. Nasimbutse bamwita Musinga. Sha ni mwene Musinga kabisa. Yitwa Musinga. Zira product ubona dutanga urubyiruko rwazigezemo uruhare. Murakoze cyane. Duhamagare cyangwa se twandikire tugufashe cyangwa se twereke uwo dufasha. Dufite inzego zibishinzwe, vice president, sinzi niba mbikoze neza. Yego, murakoze kubinyemerera ko ari byiza. Hanyuma uburyo twebwe dukoramo mwabyumvise, dufitemo ababyinnyi. Igihe ufite ubukwe turakubyinira neza bikaryoha. Wadukurikirana kuri channel yacu Shining Light Family, subscribe, share ndetse n'ibindi byose ukatubwira tukabibona bikatugereraho igihe natwe tukakugezaho ibyo dusaba ku gihe, ndetse ko ariyo mpamvu duhari. Umurimo w'Imana. Impamvu uyu muryango wabayeho, mwebwe mudukurikiye, mwebwe muri imbere ya televiziyo zanyu, umuzi wa byose ni ukubera Uwiteka, umurimo w'Imana. Nyuma y'umurimo w'Imana dukurikizaho umugisha twahawe n'Uwiteka wo gufasha wa wundi ubikeneye, wa wundi udafite icyo twe dufite tukakima. Ntabwo duba dushaka kwibana twenyine, tuba dushaka kubana na bagenzi bacu. Niyo mpamvu turi aha ngaha. Hanyuma dufitemo, ntago twica mu itsinda cyangwa se twebwe ngo tuvuge ngo birareba uyu cyangwa uriya. Turi umwe. Hanyuma nubwo buryo dukoramo ibintu. Uwo wabona umwe muri twe, wamubona umuhamagaye, wamubona muri kumwe aho mwicaranye ukamenya ko ari we, wamuvugisha nk'itsinda ryacu twese. Umwe aba ari umwe twese, uwaba hari ari umwe aba ameze nk'umuryango twese. Ni ukuvuga ngo umwe, ijwi rimwe, ni amajwi yacu twese. Siko bimeze president? Hanyuma mufasha gute iyo umuntu abakeneye, cyangwa se iyo mubonye ko ari ngombwa ko umuntu mumufasha atari ubibwiriye? Murakoze. Ubundi umutima ukomanga ufasha, igihe cyose ubuhora uri tayari cyangwa se uhora witeguye gufasha umuntu ari we wese, haba abashonje, haba abababaye. Nicyo duhamagarirwa mu by'ukuri. Ntabwo twari turabanura ku butoni. Hanyuma urumva hajemo gufasha mu buryo bw'ubwizigame, mu buryo bw'amafaranga. Ese mugira aho mwizigamira? Urakoze. Corona yajemo maze umwaka umwe dutangiye, ariko turimo kugenda twiyubaka. Ibyo byose tuzabikora, tugire management imeze gutya na gutya, kuvuga ngo ubushinzwe icyo gikorwa cyo gufasha amafaranga gutya byose, ariko mu by'ukuri turimo kwiyubaka. Yego. Bivuze ngo ubu se umuntu ashatse kuba ubufasha bw'amafaranga avuga ati nkeneye account yanyu, byagenda gute? Irahari ntayihari? Urakoze. Ntabwo turafungura account ya team, ariko uramutse ushatse ko kuba badushyigikira, ni ukuri watubona. Nimero ya telefone twayibaha. Turaza gushyiraho na nimero ya telefone ya timu muri rusange, yajya yitabwa n'umuntu umwe. Bitavuze ngo ngiye ngo nibyo ugomba kwitaba telefone, uburyo badushyigikiramo. Yego. Reka ngaruke kuri disciplinary ari nawe vice president. President aranshubije ku kijyanye n'uburyo mwizigama n'iki gute. Icyo gitekerezo ntacyo mujya mugira ngo mumve mwakwizigama, ntawe ujya azana iyo nama ngo muyishyigikire cyangwa se muyiganireho? Bimeze biti? Iki gitekerezo cyo turagihorana, kuko no kubikora twabitangiye pe. Gusa bitewe n'uko utubona turi umuryango, urwaye turamusura hagati yacu. Ubwo byumva nimba tugiye kumusura ntabwo tugenda gutya.
tureba muri bimwe akeneye. Ubwo rero muri ko kwizigama nubwo tubikora nyine by'ako kanya ako turabikora ntago nyine mwizigamira he nicyo nshaka dusesengure kuko niba hari ikintu cyababaza ni umuntu ushobora kwishimira ibikorwa byacu cyangwa se byanyu cyangwa se byanjye byawe byuriya byacu twese hamwe agashaka gutanga ubufasha bufatika kubera ko yanyuzwe n'igikorwa dukora nka Shining Light Family. Urumva ko aramutse ahagaritse icyo kintu noneho mwanavuganye mwaganiriye yumvise ko bikenewe ukabona ubufasha nk'ubwo burabuze. Hari abantu batajya bemera ibintu byo bidafite ahantu biva, akavuga se bano bantu ubundi nakwemera gute ubuzima bwabo gatozi cyangwa se ko bashikame mu gihe kuko muri tsinda rigari akakanya ashobora guhita avuga ati miliyoni 2 hano ku mutima wanyu mwiza wo gufasha mugende mufasha babikeneye mwubakira badafite aho baba bareke kunyagirwa mwishyurira abantu za mutuelle de santé ubwisungane mu kwivuza sava hanyuma n'abari mu bitaro badafite ababitaho mu bakurikirane urasi mu bitaro gusa wajya ni Madrid Mageragere ukagenda hari abantu batafite ababasura ukamusura agenda ugasigaye 1000 icyo kintu ngicyo yakinwamo igikoma ukwezi sibyo. Hanyuma ubwo umuntu aje ndaje ndakubajije mfite miliyoni zanjye aho ngaho wabifata gute kandi ngiye ntazigusigiye? Reka nkubwire ukuntu twese tumeze hano sibyo turi umuryango kandi turizerana ikiruta byose aho uri kunyumva turizerana hano rero nimero dukunda gukoresha y'aka kanya kandi turayizeye nawe yizere nta kibazo pe ubwo kereka aho ngaho yumva byarengereye noneho yahigerera. Okay, hanyuma reka mbagira inama abakiri kuri channel yacu Shining Light Family ngiye kubasaba kandi namwe munsabe twese dusabane tubigire hame byemezwe mu cyumweru kimwe mu mwashyizeho account nubwo yajya inote y'1000 ariko ibihari turumvikana nibwo buryo buri safe byemewe sibyo turabyemeje tuzamura ikiganza twese mu izina rya Yesu biteka bishyigikire. Yego ntago twabivuga tudashyizemo Imana tudashyizemo kwizera n'uwabireba yabona ko nta mucyo bifite sibyo. Ntabwo ari uko kwibasira kwaro kugira ngo nanjye n'abadukurikiye babone ko dufite gahunda dufite intego. Hanyuma ku mubyinnyi wacu reka nigira inyuma gato y'ijisho rya kamera rimurebe hanyuma ndashaka kukugarukaho. Umuntu akeneye kumubyinira ari umwe ari babiri ari ahantu habaye ibirori runaka mubyeranja gute munegosiya gute? Ndi umwe atari itsinda. Ubwo wagiye kuvugira umuryango wacu twese. Tubyeranja gute? Avugana na perezida ngiye ntacyo yavuze ntago nahakana. Aka kanya abonye wowe kuko aho perezida atari ubu uri perezida buriye uri ambasaderi w'umuryango. Okay. Yego. Ariko nari kucyumva neza ngira. Okay. Ubu perezida ntaho hari vice perezida presidente disciplinaire n'abandi babifite mu nshingano ko mufite inzego ko zigenda zikurikirana ntago naza gusaba ngo hanyuma ngusabe uhite wemeza ko biri bukorwe cyangwa se deja bigomba guhera hejuru icyifuzo kikagezwa kwa perezida kwa bishinzwe natwe bikagenda bitugeraho hanyuma tugafata igihe runaka wa muntu tukamukemura ikibazo afite kuko ni umuntu ajya gusaba aho biri umuntu ajyaho ibintu biri ntago ajyaho bitari. Wari wajya gushaka amazi ku rutare cyangwa ujya ku isoko? Okay, umuntu aje kugusaba kuko azi ko iyo mpano yo gutanga uyifite wamuhakanira ngo nuko utari perezida wamubwira ko bidashoboka kuko utari perezida cyangwa utabizi cyangwa uvuga mu izina rya perezida kuko uzi yuko atari aho ngaho hanyuma ukagenda ukamubwira uko bimeze nawe agahita bikemurira hagati y'umuryango wacu. Mwungane ho gatonya ngewe byaterwa n'amahame ngenderaho ushobora kuza unshaka ngiye ari ukubyina sekira nkaguhakanira ariko ari gospel ntagufasha naribi. Ni ukuvuga ngo kwanza ubwo niba ari no mu bukwe mubyina gospel gusa habe mu bukwe ubu niyo haba ari mu kabari bakabahamagara mwabyina gospel kabisa uwiteka wabwicyubahiro.
ni ukuvuga ngo idarapo ry'Uwiteka mwarangije kurishinga siko bimeze. Ntabwo nari nasobanukiwe, niyo mpamvu nabajije se ntabwo abakristo babifata ukundi mugende hari bashiki bacu basigaye babyina ukuntu by'iki gihe ugasanga tutagiye kure. Nicyo nashaka kumenya, ni ukuvuga ngo bibe ari muri 20 runaka, umuntu yizihije isabukuru, umuntu afite ubukwe, umuntu yagize itariki runaka yibukiraho ibintu bigiye bitandukanye, mubyina mu buryo bwa gospel. Uwiteka ashimwe. Vuga ngo haleluya. Haleluya. Abandi ko mutikiriza. Okay. Right family ewana, uyu ni umuryango mugari, umuryango mwiza ushimishije. Twese murabona ko twarasizwe, ntago ari atu turimo, harimo ba Dawidi gusa. Ba Dawidi munyibutse bandi nabahe bari n'abategarugori muri Bibiliya muzi bafite izina. Urakoze. Abari barimo harimo ba Sara, harimo ni benshi na ko wifashe. Harimo ba Sara, ubwo Sara na Dawidi bashiki babo, harimo ba Mose, harimo ba Elisa, harimo ba Enoke. Ndahari n'ukuri kw'Imana ndahabaye. Umuntu uzanshaka muzabimbwire, turakorana bya buri munsi bya hafi. Ndibaza ko nanjye niba nishimye n'abandi bagomba kwishima. Ku mutima wanjye ndakeye. Hanyuma nagira ngo ngaruke kuri perezida gato dusoza, utubwire ku kijyanye n'uburyo byose bigenda. Tubwire aho umuntu yabasanga ku mbuga zigiye zitandukanye, utange na nimero za telefone z'umuryango wacu, urumva, hanyuma tubonereho gusoza ikiganiro cyacu. Urakoze. Imbuga zacu Shining Light Family, Instagram na Facebook. Hano nimero ya telefone 078 undi 8 23 42 62. Nizo nimero ewana ziri mu bitabo by'Uwiteka, ngira ngo zifite ubugingo buhoraho. Ewana kabisa, reka dukomeze tubashimira bakomeje gukurikirana Shining Light Family. Niyo channel, niryo zina, kandi tukagaruka twanya tukavuga ngo turi umuryango. Umuzi wa byose ni umurimo w'Uwiteka, nicyo kidushyize hano. Ibindi biza ari inyongera, ibitwubakiraho byose no kubera imbaraga n'ikiganza cy'Uwiteka. Reka Teta adushyire imbere y'Imana, adusengere, hanyuma mpitena nabasezeraho nyuma yuko adusengera. Twubaha Uwiteka, twumve uko adusengera. Iteka nziza, turagushimiye, turagwimbaje, tugushimiye ko abanye natwe, tugushimiye ko abanye natwe muri kino kiganiro, tugushimiye kubw'umunyamakuru dukoresheje, tugushimiye ku bwacu nka drama team ya Shining Light Family, tugushimiye kubw'urukundo waduhaye, tugushimiye kubwo gukunda umurimo wawe, tugushimiye kubw'imbaraga uduha, tugushimiye ku byabereye hano byose n'ibyavugiwe aha byose. Uwiteka turagushimiye ko abanye natwe, turagusabye turinde mu byo tugiye gukora bindi, mu izina rya Yesu nizeye. Amen. Amina. Okay. Hanyuma rero Shining Light Family twabanye, twaganiriye, twishimye, turi ingeri zitandukanye. Twibonyemo ba Mose, ba Dawidi, ba Enoke mu byiciro bigiye bitandukanye. Dufasha twumva tubikunze, kandi mbere y'uko Yesu Kristo ajya mu ijuru yavuze ngo muzabikora mu izina ryanjye kandi muhanure mu izina ryanjye. Murakoze, mwakomeje kumva no kubona ni TETA cyangwa se Intare Kayitare cyangwa se Enoke. Hanyuma shimira abagiye ku buhanga bw'ibyuma batunganyije amajwi n'amashusho yabagereyeho igihe. Kora subscribe, kora share, kora like, hanyuma bikugerereho igihe wishimye unyurwe n'ibiganiro byacu, ibikorwa byacu bya buri munsi. Nakagaruka. Ciao ciao.